ariko wasesa Rwanda oya waya sigabanya usa n'ababaye Rwanda yewe Rwanda Rwanda oya waya urazirikirwa naho ntibaba bo bana bawe Rwanda oya waya urazirikirwa naho ntiyaba nyamweru Rwanda oya waya uhetse ababyeyi kandi uhetse ababyiruka Rwanda Rwanda oya waya uhetse izo mfubyi kandi uhetse abapfakazi Rwanda oya waya uhetse abakecuru kandi uhetse abakambwe Rwanda oya waya ngewe ikirwanda wowe nturora Rwanda Rwanda oya waya nyamara ariko Rwanda nyamara ariko Rwanda nyamara ariko Rwanda jya wumva umuhanano nyamara ndi wowe Rwanda nakwicara hasi ntashaka igisubizo nagenda ikirere ntashaka igisubizo nakibira uruzi ntashaka igisubizo kibakwiriye bose bakareka ko gahinda bakareka imiborogo bakareka kuba imbata bakareka ku kanyaro bakareka izima ryabo bagacira akarungu bakareka izima ryabo bagahinduka intore zibereye u Rwanda ahamagaruri nkamutoza urukundo ntamagara n'uyu nkamubuza kwirata ahamagara bose nkabatoza kubana bakareka kuba imbata imbata y'ubwibone imbata y'ubwikanyize imbata yo guhigana nabwira abahungu ntimucishe makeya nabwira abakobwa ntimubyara bazubaka nabwira abahinzi ntimusangira imyaka nabwira n'aborora ntimusangira yera nabwira ababyeyi ntimurere ntatiku nabwira ababyiruka ntimushungure basha nabwira umuzungu nturambabarire cyane ijyana izo ntwaro sinzongera rwose nabwira abayoborwa ntimucishe makeya nabwira abayobora ntimuyorane ubwenge napfukama ngase ngamaze nkabisaba Imana ntimanura u Rwanda nturutura umutwaro Rwanda yewe Rwanda Rwanda kandi urambabaje Rwanda ariko Rwanda Rwanda kandi ndakubwiye Rwanda nyamara Rwanda nkunda Rwanda kandi wumvise Rwanda kandi Rwanda Rwanda kandi nizeye
urakoze cyane Jean Baptiste byumva uhore nyamara ndi wowe Rwanda indirimbo itagira kwisa indirimbo irimo impanuro zikomeye radiyo ishaka ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC. Dufite saa 9 z'amanywa n'iminota 9 isaha za Washington DC, saa 3 z'ijoro n'iminota 9 isaha z'i Paris n'ahandi mu Barabu hagati, saa 4 z'ijoro n'iminota 9 isaha z'i Kigali kuri uno gatatu tariki ya 17 Mutarama mwaka 2018. Tugiye kugaruka kuri muyaga yo muri 73 yateguraga kudeta. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, ndabashuhuje kandi nongere mbifuriza umwaka mushya muhire w'2018. Umwaka tumaze mu minsi 17 gusa nukomeze rwose kubanogera. Muri kumwe kandi na bwana Eugene Ndahayo ndetse na Dr. Nkiko Nsengimana, abo bombi bakaba bari mu bagize komite nkuru y'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Eugene Ndahayo akaba kandi ari na vice president w'iryo shyaka, nk'uko Nkiko Nsengimana we ashinzwe itegeko nshinga n'igenamigambi. Nagira ngo rero mu kanya ndebe niba mikoro zifunguye kugira ngo abo bombi abavandimwe bombi niba banyumva bazifate. Duhereye kuri Eugene Ndahayo bafate mikoro babasuhuze noneho dutangire kino kiganiro. Bavandimwe Ndahayo na Nkiko, muriho muranyumva? Yego turakumva muvandimwe Ngarambe. Wiriwe? Muraho. Imbeho ni igihe cyayo nyine irahari hano iriyo. Ariko hari na gripe nayo nyine ukuza na gripe, ariko turacyatera kuka. Muracyatera kuka, Imana ishimwe. Suhuza noneho abariho batwumva kugira ngo twihute dutangire kino kiganiro, turakire gatoya mu by'ukuri. Ndagira ngo nsuhuze na mugenzi wanjye Nkiko tugiye gukorana iki kiganiro, nsuhuze n'abanyarwanda muri rusange, by'umwihariko nsuhuze n'abarwanashyaka bishakwe Rwanda Freedom Movement, n'abakunzi ba radiyo Ishakwe. Hari hashize iminsi nibwo umenya hari rwo bwa mbere umwaka watangira ngiye kuganira nabo. Nagira ngo nyine nanjye mbifurize umwaka muhire, uzababere uw'amata n'ubuki, uzababere umwaka wo kwibaza n'uwo gutegura uburyo bwo kugira ngo abanyarwanda basubirane duruwa zabo, babe mu gihugu kibabereye, kubera ko twese aricyo twifuza. Murakoze. Ndagushimiye cyane muvandimwe Nkiko, waba nawe mikoro yawe imeze neza? Karame 2 3 n'ejo bundi nari mpari. Komera aho mu Busuwisi. Mwiriwe bavandimwe Ndahayo na Ngarambe. Wiriwe. Nuko mukomere n'iwanyu amahoro. Nanjye nishimiye kusuhuza iyo ndamutso abavandimwe banjye Ngarambe na Ndahayo babahaye. Nagira ngo nanjye nyigire iyanjye ntarinze njya muri menshi ngo mvuye menshi aya magambo bavuze, nanjye niyo mvuze. Murakoze. Urakoze cyane muvandimwe Nkiko. Nk'uko umuvandimwe wacu Eugene Ndahayo atangiye bivuga ati ngewe ubanza nako subanza ni n'ukuri, ati muri uno mwaka nibwo bwa mbere ngiye kongera kuganiriza inshuti za radiyo Ishakwe. Reka rero tumwibutse gatoya, kuko wowe ejo bundi rwose nta n'icyumweru kirashira ku wa 4 tariki ya 11 Mutarama umwaka wa 2017. Wowe rero Nkiko twaganiriye, twari kumwe tuganira dukomeza gusesengura impamvu ubutegetsi bw'abahutu butarengeje imyaka 32, tuvuga kuri kudeta muri 73 niyo twibanzeho cyane. Kabiri nubwo harimo abatubaje ngo mbese ko mutayivuzeho byinshi, mu by'ukuri twavugaga cyane byayibanjirije, kuko
tuzayigeraho ndetse si n'uyu munsi turi buyigeho tuzayigeraho ubutaha. Ubwo nyine byari icyo kiganiro cyari gikurikiye ibiganiro Eugene Ndahayo yari amaze iminsi ageza ku bakunzi bararishakwe, ahagiyewe n'abakurikira radiyo yacu ishakwe rwose nagira ngo tumushimire bikomeye ubuhanga yerekanye mu isesengura ku bibazo byatumye ubutegetsi bw'abahutu butarenza imyaka 32. Tudatindiye rero abatwumva, reka dutangire gahunda y'uno munsi kuwa gatatu tariki ya 17 z'ukwa mbere 2018, aho ngiye gutangira kuri Bwana Ndahayo, muvandimwe Ndahayo Eugene, nkikoraza gukurikiraho. Mwese mwembi nako mwazindukiye gusubiza ibibazo byatugezeho, byageze kuri umwe muri mwe cyangwa kuri jewe, tukabihererekanya cyangwa se tukabisoma tukabibwirana aho biri tukabisoma. Ibyo bibazo rero twiteguye gusubiza uno munsi, nako mwiteguye gusubiza ndabibafashamo nyine nk'umuntu w'umunyamakuru wa radiyo. Ibyo bibazo mwiteguye gusubiza abakunzi ba radiyo ishakwe n'abandi bayikurikira, birarebana birumvikana n'ibiganiro mwembi mu mazina mutanga. Ni ibihe bibazo by'ingenzi rero bikubiye muri ibyo bibazo? Ibibazo by'ingenzi ni ibihe? Hari ikibazo cy'ubukonde bwari bwaranze gucika kandi gukura ubuhake yari intego ya revolution ya repubulika, yari intego ya revolution na repubulika. Ibyo bikaba bikubiyemo n'ikibazo cya ideology, ikibazo cy'intekerezo. Ikindi kibazo harimo guta umurongo muri MDR Parmehutu, gusobanurwa na bamwe nka gihamya y'uko amajyaruguru y'igihugu ngo yari yibasiwe. Hari umuyaga icyitwa umuyaga, ni ukuvuga imvuru zo muri 1973 zamenesheje abatutsi ndetse na bamwe mu bahutu mu majyepfo. Tukaba rero twaraganiye ku bari bari inyuma y'iyo muyaga, ariko ibigaragara bamwe mu bakunzi baradishakwe n'abandi batanyuzwe, bakaba ngo bifuza ko hari ibyo twakongera kugarukaho. Mu bindi bibazo twarebeye hamwe tugiye kugarukaho harimo uruhare rw'amahanga ya hafi cyangwa aya kure muri ibyo bibazo byagaragaye imbere y'iyo kudeta yo mu mwaka wa 2023. Ahangana nagira ngo twibutse yuko kudeta n'ibibazo byayibanjirije tubibara mu mpamvu zatumye ubutegetsi bw'abahutu butarenze imyaka 32, mu gihe ubutegetsi bw'ingoma ya cyami, ingoma ntutsi nyiginya niko bamwe bayita rimwe na rimwe, mu gihe ubwo butegetsi bwageze ku myaka ibarirwa muri 400. Tumaze rero iminsi dusesengura impamvu ubutegetsi bw'abahutu bwakenyutse butarengeje imyaka 32. Twatanze impamvu nyinshi, ariko rero kwigisha ni uguhozaho. Hari abatubaza ibibazo mu by'ukuri bifuza kumenya birushijeho, harimo n'abandi bigiza nkana, ariko byose tubirebera hamwe tukashaka ibisubizo byanogera ufite umutima mwiza wese, ubaza afite umutima mwiza. Nagira ngo rero muvandimwe Eugene Ndahayo dutangire ku kibazo cy'ubukonde. Ubukonde bwari bwaranze gucika kuri Repubulika ya mbere, kandi rero gukura ubuhake byari intego ya revolution na repubulika. Hakaba rero harimo nk'uko nabivuze mu kanya ikibazo cy'intekerezo, ikibazo cya ideology. Nibutse ko n'indirimbo yubahirizaga igihugu yagiraga iti repubulika yakuye ubuhake, ubukolonize bwagiye nk'ifuni iheze. Ibyo bintu rero siko bamwe babyumvaga nk'uko twabirebye, nk'uko kandi tugiye gusubira kubireba. Ijambo ni ryawe muvandimwe Eugene. Urakoze Ngarambe rwose kuba ugarutse ku icyo kibazo. Koko nabonye hari abantu bagenda bavuga ngo turabogama ku icyo kibazo, cyangwa se ngo turimo gushaka ngo guteranya abantu, ngo iyo bavuga nyine ngo dukurura amakimbirane hagati y'amajyepfo y'u Rwanda n'amajyaruguru, ngo kubera icyo kibazo. Icyo kibazo ni ikibazo gihari, nk'uko nabivuze nabigarutseho mu biganiro twari twarakoranye mbere.
icyo kibazo ni ikibazo cyari gihari. Ikimenyimenyi ni uko hari editi yo muri 1933 ivuga ikibazo, hashyirwaho izagombaga kubisuzuma, birakomeza birananirana, ariko bakagomeza kubijyana babwiye disikuru rimwe Kayibanda yavuze avuga ati abagererwa nabo n'abana b'Imana batanga imisoro, ni ngombwa rero nabo ko baba abaturage buzuye b'u Rwanda, ntibakomeze kuba nyine nk'abagererwa abacakara b'abandi bantu babo ngabo b'abakonde. Ibyo ngibyo hari n'abahaye n'urugero rwo muri ya komisiyo y'abadepite muri 1968. Iyo komisiyo ntawavuga ko yari ibogamiye kuri Kayibanda, nababwiye uburyo yari yanashyizweho bunyuranyije n'amategeko, na Cour Supreme nayo ariko bivuga ko binyuranyije n'amategeko. Perezida Kayibanda nawe yabigaragaje, ariko ikaza no kuriramo nyine kubera motion yatanzwe n'abadepite nyine bamwe, noneho ntishobore guhita. Eugene, reba neza ibyuma byawe kuko biriho biracika, ntabwo ijwi ririho risohoka neza. Sinzi niba udafite wenda za headphones ziriya za écouteurs. Ndazifite ubwo ngubwo. Ishobora kuba ariyo kibazo. Ndagerageza noneho kugira kureba uburyo byagenda neza. Ariko nyine nk'uko nabivugaga nyine no mu iyo raporo yo muri 1968 kandi mu by'ukuri itabogamiye kuri Perezida Kayibanda, ivuga ko igeze nko nabasomeye uko byanditsemo mu iyo raporo, bageze mu Ruhengeri bakavuga ko ari imanza nyinshi zibana n'ikibazo cy'ubukonde, bakarekomanda ko icyo kibazo cyarangira, cyane cyane ko n'abo badepite nabo bavugaga bati icyo kibazo cy'ubukonde ntabwo gikwiye kubaho muri iki gihe cya demokarasi na repubulika. Niko byanditse. Ejo bundi nanone inkiko abigarutseho, hari abantu nabo bavuze bati ibyo bintu murakomeza guteranya abantu, murabivuga uko bitari n'iki, bati muvuge amazina y'abo bakonde. Ukibaza niba amazina ari icyo kirangiza ikibazo. Niba ari umukonde kanaka cyangwa kanaka, ntago ari cyo kibazo. Ikibazo ni kiriya wanavugaga ko revolution yo muri 1959 cyane cyane yacaga ubuhake, igashaka n'uburenganire hagati y'Abanyarwanda. Guhake rero hari ubwo buhake niko twavuga ko umuntu uza mu majyepfo ariho bwari bwiganje, mu majyaruguru hakaba hari cyane cyane mu mpuza hari, ntabwo bavuga ngo ni amajyaruguru yose ngo niko byari bimeze, ariko harimo mu majyaruguru cyane cyane muri prefecture yaba ya Ruhengeri na Gisenyi, hari iyo sitemu y'ubukonde, aho abantu nyine abakuru b'imiryango babaga bafite amasambu, noneho abandi bakaba ari abagererwa babo kubera ko batari bafite duruwa kuri ayo masambu. Amasambu yabaga ari ay'abakuru b'imiryango. N'ikimenyimenyi munuza n'igihe cya nyuma revolution, abantu batangiye kujya muri za peyizana, usanga abantu bazi bwa mbere, haba izo mu cyanya, haba mu Bugesera, usibye abatutsi bari barajyanyeyo, abandi abantu bagiyeyo bwa mbere na mbere n'abaturukaga muri za Ruhengeri. Ibyo ngibyo nabyo ni ibintu bihari, ntabwo ari ibyo abantu bahimba, ni ibintu byabaye by'amateka. Nta kuvuga rero ngo abantu ngo barashaka ngo guteranya, kandi ahubwo dushaka kureba kumva impamvu, niba abantu baracaga ubuhake bw'inka, kuki ubuhake bw'ubutaka bwo abantu bumva ko ari ibintu byiza bagombye gukurikiza, nubwo byaba ari umuco. Cyangwa se ikibazo nuko bumva ko
iyo umuhutu ahatse undi muhutu nta kibazo biteye. Aho ngaho numvaho ariho hari ikibazo. Niba rero abantu bari bashyigikiye ubukonde bakaba batarashakaga ko abagererwa nabo bagira accès kuri propriété individuelle nk'uko na revolution yabishakaga, ntago numva ukuntu abo bantu aribo banahaguruka noneho bakavuga bati murimo kugira gukabiriza ibintu, ahubwo nibo babyoroshya. Ni nka bya bindi ujya wumva muri aba bazungu bakakubwira ngo colonisation ngo yari nziza ngo kubera ko ngo yabigishije ibi n'ibi ngo iharura imihanda ngo nagira gute. Mero principe ya mbere na mbere ya ntuza ya colonisation, kumva ko umuntu atari n'umuntu wuzuye kugeza aho umukoloniza ukamwambura identite ye ukamupakiramo ibyawe. Icyo kintu ni ikintu ukamugira umucakara nk'uko bafashe abirabura bakabajyana mu bakabajyana no muri Afrika. Ukumva ko icyo kintu cy'ubuhake bambe cya colonisation nubwo cyazanye ayo mashuri kikazana n'iyo mihanda, ntago igikomeye muri byo icyo umuntu agomba kumva ko kidakwiye ni icyo ngicyo cy'ubucakara, cyo kumva ko umuntu atari umuntu wuzuye nkawe. Kandi twese wa mugani ari abemera n'abatemera, ariko twemera ko umuntu ari nk'undi, ko kandi ko ntawe ugomba gushaka gukoresha umuntu nk'umugira igikinisho cye cyangwa se kumugira umuntu w'umucakara uzajya umukorera ibyo ashaka. Ukumva ko wowe niba wumva ufite duruwa ku isambu, ukumva ko undi we atagomba kugira ku isambu. Icyo rero revolution ntacyo yaba yaramaze, kubera ko ubundi abaharaniye iyo revolution nuko bashakaga ko abanyarwanda bose baba mu bwoko babaga barimo, ariko se no mu mibanire yabo abantu bagomba kureshya kandi bakagira ku icyo kibazo cy'amasambu, bakagira accès nabo ku masambu kimwe n'abandi bose. Numva rero ibyo bintu ibyo bintu by'ubukonde rwose abantu bakunze gushaka kubigarukaho bashaka kwanduranya, kubera ko icyo bashyize imbere nuko ngo iyo bivuze gutyo ngo ubuteranya ngo abo bita abanyenduga n'abo bita abakiga. Ntabwo ari ibyo rero twebwe byaduhagurukije. reka nze umuntu rwose wabivuze uko biri kandi utari umunyenduga, dore ko bavuga ngo wowe uravuze ngo uruwaha n'aha ngo bityo ngo ni ugusebya abakiga. Reka nze rwose ntange urugero mu kanya rw'umuntu wavuze kuri uwo muco mubi wagumye mu majyaruguru w'ubuhake mu by'ukuri, bagatatira repubulika na revolution. Ibi byo turiho tuvuga rwose ntabwo ari twe twenyine tubivuga ngo ni uko ngo tuva aha kandi ntacyo tubujwe kuvuga. Nagira ngo rero Eugene, niba mu gihe mba ndiho mvuga iby'uwo muntu ntanga ubuhamya ku byo yavuze, uba ureba ikibazo cya ekuteri zawe, ushoboye wareba ukundi ubigenza kugira ngo ijwi ryawe risohoke neza, mbere yo kugira ngo noneho n'umuvandimwe wacu Nkiko nawe agire icyo avuga kuri icyo kibazo cy'ubuhake, ubukonde, ubuhake. Nagira ngo ntange ubwo buhamya bwa James Kwizera Gasana, biri mu gitabo cye. James Kwizera Gasana, Rwanda du Parti État Garnison, igitabo cyasohotse muri collection Afrique de Grand Lac, mu nzu y'ibitabo yitwa L'Harmattan, kikaba cyarasohotse mu mwaka w'ibihumbi 2003. hari aho agira ati ku ipaji ya 17 hari aho agira ati ndeka maze mu bigo mu gifaransa ngerageze nyuma kubishyira mu kinyarwanda. hari aho agera ku ipaji ya 17 ati de la monarchie féodale à la république monarchique. Reka ni extrait ndende rwose. aragira ati l'ambiguïté de la révolution de 59
est due encore au fait qu'elle a visé des objectifs différents selon les attentes et les interprétations des contre-élites Hutus du Nord ou du Sud. Au Sud, elle est guidée par les principes de démocratie, d'égalité et de justice sociale. Au Nord, où l'administration monarchique imposée avec l'appui des colonisateurs était elle-même considérée comme une colonisation, la révolution est assimilée à une véritable décolonisation qui ne doit pas mettre en cause les rapports sociaux de vassalité, entre parenthèses, Abakonde Abagererwa, favorables à l'élite conservatrice Hutu. Cette divergence d'interprétation sera l'une des causes de la dérive du projet révolutionnaire qui mènera petit à petit au régionalisme. Murumva rero ukuntu abivuga rwose uwo muntu ni umunyabyumba ni umuemerende ni umudogiteri mu bintu bijyanye n'amashyamba, afite n'izindi za formasiyo nyinshi cyane. Yabaye minisitiri w'ubuhinzi, yategetse imishinga mu Rwanda hose, yabaye minisitiri w'ingabo z'igihugu. Ni umuntu uzi u Rwanda, ni umuntu kandi utavuga ngo ni umunyendugu ushaka gusebya abakiga. Reka rero ngerageze kubishyira mu Kinyarwanda. Titre ni Cyami y'ubuhake yaje gusimburwa na Repubulika ya Cyami. Urujijo muri revolution ya 59 rwatewe kandi nuko yihaye intego zitari zihuriweho ukurikije ukuntu ibyari bigamijwe n'imyumvire yabyo byari binyuranye, aho ngaho ugereranije na contre-élite b'abahutu bo mu majyaruguru n'abo mu majyepfo. Mu majyepfo revolution yari iyobowe n'indangagaciro za demokarasi, uburinganire n'ubutabera kuri rubanda. Mu majyaruguru aho ubutegetsi bwa cyami bari barabuhatiwe hifashishijwe abakoloni, ubwo butegetsi bwa cyami babufataga ubwabwo nk'ubukoloni, ku buryo revolution bayifashe abo mu majyaruguru, ku buryo revolution bayifashe nkije kubakiza ubukoloni, ikaba itaragombaga kugira icyo ihindura ku mibereho y'abaturage baho ishingiye ku buhake, entre parenthèses Abakonde Abagererwa. Kubera ko élite conservatrice, ni ukuvuga élite mu by'ukuri itsimbaraye ku bya kera idashaka ku impinduka, ati kubera ko élite conservatrice Hutu yo mu majyaruguru yari ifite inyungu muri iyo mibereho y'abaturage ishingiye ku buhake, Abakonde Abagererwa. Ati uko kubusanya mu myumvire hagati ya élite y'abahutu amaherezo yaje kuba imwe mu mpamvu zatumye umushinga wa revolution uhungabana, bikaba buhoro buhoro byarabyaye irondakarere. Muvandimwe Jean uraza kugaruka kuri iyo propos, cyangwa se banzana ko ugira ukivugaho mbere yuko na mugenzi wacu Nkiko Nsengimana afata ijambo akagira icyo bivugaho. Wakongera gusubira ijambo. Urakoze Bwana Ngarambe, ariko rwose nge ndumva iyi nyandiko ya Bwana James Gasana yivugira ubwayo. Ibi bintu avuga nibyo natwe twagiye tuvuga mu biganiro bishize ndetse no mu cy'ubushize wakoranye na Nkiko. Nkaba ndumva rero rwose nta n'izindi commentaires umuntu yakongeraho, kubera ko bisobanutse neza, ni ibintu byanditse, ntago ari ibintu noneho hari abavuga ngo tujye tugira ngo za reference tuzivuge, wenda ubwo ngubwo umunsi tutagiye hose twari twarazitanze. Nk'ibyo nababwiraga byari muri raporo yo muri 68 ibya komisiyo yayobowe n'uriya wari mu bakamarade bo kuwa gatanu Nyakanga benda Sabin, n'ibindi byose ibyo ngibyo byo mu nkiko. Ibyo bintu ni ibintu bifatika, ntabwo ari ibintu umuntu ahimba. Niyo mpamvu rero rwose nge numva iki ngiki ari ikintu ari gihamya yuko ibyo tuvuga nabyo hari abandi babisuzumye, babikozeho ubushakashatsi, bakaba babigaragaje. Icyo kibazo n'ubundi cy'imyumvire nicyo gikomeye.
nicyo gikomeye cyane mbere y'ibindi, aho gushakishiriza mu mazina nk'aho amazina ariyo atanga ibisobanuro. Igitekerezo kumvisha iyo principe meme yuko abantu bagomba kureshya iyo justice sociale, kubera ko ariyo na revolution yaharaniraga, ari nayo n'iryo shyaka rya MDR Parmehutu nayo byari byarashyize imbere, nubwo nyuma byaje kubita kugira bamwe baje kubitatira, ariko ni icyo ngicyo cyari kigamijwe. Niyo mpamvu rero ngiye numva nta zindi commentaire nakongeraho ubwo nkiko. Urakoze cyane, turacyakomeza. Yego, urakoze cyane muvandimwe nkiko. Ugombe ko wasinziriye, wari umaze iminsi bakumva, bityo twari dukeneye ko umuvandimwe Eugene Ndahayo avuga kuko ntabwo nsinziriye rwose, amagambo ni meza cyane. Ijambo gire icyo wongera. Yego, numvaga uko abivuze, ndumva ntabwo nza kuvuga menshi. Ari ibintu rwose twongere tubivuge, tubitsindagire. Ikintu twebwe dushaka ni uko abantu bumva ko nk'uko mumaze kubivuga, nta muntu uruta undi. Iyo tuvuga ibintu by'ubukonde n'ubugererwa, n'ibyo bintu nyine tuvuga ko revolution muri 1959 yaje ishaka yuko buri munyarwanda wese ushaka inka zigira kuko yaziragiye, ushaka isambu ayigira kuko yayihinzemo. Icyo kintu ni ikintu cyashakagwa na revolution. Ishaka ko abantu bareshya bose, nubwo nyine tuvuga duti hari ibintu byagiye bitatirwa, ukabona yuko abatutsi bari mu gihugu icyo gihe batagize uburenganzira bwuzuye nk'abahutu bari mu gihugu. Ibyo nitaga insina ngufi, buri gihe ariyo batemaho urukoma. Icyo ni ikibazo rero, nicyo kintu rwose turimo gushimangira cyane. Hari ikindi mwavuze kindi, yuko biragaragara none ko natwe twabivuze ko izo ngoma z'abahutu ntizashoboraga kuvuga ngo zigiye kugira imyaka agahumbi n'agahumbagiza, kubera yuko nyine nta myumvire. Murumva ko ubwo James Gasana bivuze, yabyanditse mu gitabo cye, nuko na Ndahayo yabivuze. Hari abantu b'amajyaruguru, hari ubukonde muri za Ruhengeri na Gisenyi. Elite yabo yashakaga yuko bamugani abatutsi basubira iwabo Induga, noneho bagasigara uko bari. Urumva, mu Nduga bo bakavuga bati ubukene rwose bumeze gutyo, ibyo bintu byose nibiveho, natwe tube abantu nk'abandi. Nukuri bariho ntabwo bavugaga kimwe, bashatse rero kuvuga bati ikintu twashakaga ni imihindukire kuri buri munyarwanda. Murumva ko icyo kintu ntabwo bari bagifatanyije. Ikindi nagira ngo mvuge ni uko iyo bireba abo bantu bagenda bavuga iby'ubukonde, bamugane nk'uko Ndahayo amaze kubivuga, wagira ngo ni nk'aho bavuze ngo ariko ubundi ubukonde ntibwari bubi. Nicyo kibazo, kubona rero abantu bagitekereza uko ubu iyo ikintu giteye ubwoba, atari ukuvuga ngo bwari munariho. Nkeka yuko ubukonde no ku gihe tubijyane no mu Nduga kera, nkeka ko ku bw'amashira hariho ubukonde nk'uko. Bikeka yuko nk'uko mu by'ukuri ni systeme ya kera, ni systeme nyine umuntu yakwita ko ari primitive. Nta kibazo rero. Ubuhake ntawe utabaye na hano mu Burayi bwarahabaye kera. Ni systeme bita ko ari primitive, systeme mu by'ukuri z'abantu batateye imbere mu bitekerezo. Aho ugeze rero, igihe ibintu ugomba guhinduka bigahinduka, bakubwira ati abantu bagomba kureshya, nta muntu ugomba kuvangurwa. Nicyo kintu turimo guharanira. Umuntu ukabona aracyari, ntuzavuga ngo ubukonde nyamara ntibwari bubi, ngo ntabwo bimeze nk'ubuhake n'iki, kandi ni kimwe. Bimwe biri kwisuka. Ni ubuhake buri ku isambu, ubundi buri ku nka. Akantu rero nagira ngo mvuge, nagira ngo yego
kamwe gusa yenda hari umuntu wavuze ngo yakanguza komisiyo zari zigize bande nagira ngo ntange urugero. Hari komisiyo ku Gisenyi Gisenyi yari yashyizweho muri 60 ireba icyo kibazo cy'amasambu cy'abakonde. Hari abakonde bari bayirimo, ni ikibazo muri 60 iyo komisiyo yashyizweho. Ni ukuvuga mbere meme yuko repubulika ibaho ku icyo kibazo n'umwami Rudahigwa ku 54 yari yakivuze ko ikibazo cy'ubukonde n'ikibazo cy'abagaragu cy'intuza cy'ubuhake ibyo bintu bigomba kuvaho. Ntibyashoboka, urumva. Hajyaho rero komisiyo muri district ya Gisenyi icyo gihe. Hari nk'umuntu witwa Banzi Werare, sindumva abantu bose bamuzi, yari umukonde yari muri iyo komisiyo. Hari abandi witwa Byuma mu Bushiru, witwa Mabano mu Bushiru, witwa Maguru za Kingogo, Maniori Bugoyi, Munyakayanza Kanage, Ngira umwami Kanage, n'uwitwa Gasenuma. Ngabo muri makeya abantu bakeka yuko ibintu tuvuga nkaho tutabifitiye gihamya, kandi gihamya igaragara yuko amugani abantu nk'abo bagiye mu Bugesera se barenze bavuye muri za Ruhengeri bagiye baragira ngo gihamya irenge iki. Murakoze. Niba Ngarambe anyemereye nanjye nagira ngo nongere akantu nta kibazo kubera ko muri za mu bantu bagiye bandika ari abakora za komanteri cyangwa se ababaza ibibazo kugira ngo barusheho gusobanukirwa. Hari naho nabonye bamwe amfeti bavanga ibintu kubera icyo cyuko tugereranya ubukonde n'ubuhake. Abantu ugasanga kubera bya bindi byo mu Rwanda byo kuvugisha amarangamutima bagenda bavanga n'ibintu, kubera ko hari abonye umuntu avuga ati ubwo mvuze ko ubukonde ari kimwe n'ubuhake, ubwo ni ukuvuga ko na za shiku n'ibiboko byose ubwo ngubwo nabyo murashaka kuvuga ko abo bakonde babikoreraga abagererwa babo. Ibyo ngibyo rero ngiye numva ko iyo umuntu ageze aho ngaho aba yarenze sije abantu baba bariho cyangwa atanayisobanukiwe neza, kubera ko za shiku n'ibiboko ntago biri mu rwego rw'ubuhake. Ibyo bintu akaba rero ari ibintu byo kuvanga za concept umuntu aba atazi neza. Ni igikoroni. Wewe ako niko nakigira ngo nongereho Joseph. Urakoze cyane, tuzagenda tubigarukaho. Reference nazo tuzagenda tuzongeramo rwose, ndazifitiye umunsi sinzi ko ndibona akanya kuzivuga zose. Hari za Banahimana Ferdinand bafite uko bavuga ibintu mu by'ukuri bitafite aho bihuriye na gatoya na realite n'ibyabayeho. Sinzi ko uyu munsi ndibona akanya kabyo, ariko wenda naza bikomozaho mvuga n'igitabo cye kugira ngo nyine hatagira n'utekereza yuko hari aho tutagera mu gusoma. Nta kintu na kimwe duheza. Aha rero ngeze mu kanya tukiri kuri icyo kibazo cya gihake n'imyumvire gihake mu myumvire y'amajyaruguru. Harimo n'ibindi birenze iyo gihake irimo, iyo gihake nyine y'ubukonde itarumvikanyweho bigatatira revolution na repubulika. Hari no kuvuga bati turi n'abahutu rwose buzuye bari pure batandurwa amaraso n'abatutsi. Icyo kintu kirahari, turaza kukireba. Ariko ibintu nyine byatumye hazamo iyo division yishingiye ku turere. Hari ibyo by'ubuhake nyine batashaka ko buvaho muri majyaruguru, ariko rero harimo no kwiyemera ngo nitwe bahutu turaza kubigeraho. Hakaba nyine reka turebe nk'iki gitabo cya Jean Pierre Chrétien. Ibyo nashobora kubizana rwose nkoresheje rero nicyo gitabo du parti à l'état garnison cyangwa cya James Gasana nawe arabivuga. Wenda ndazana kubigaruka kuri iyo chapitre, ariko reka mfate iki cya Jean Pierre Chrétien kugira ngo nyine tugende tunahinduranya za reference. Igitabo cya Jean Pierre Chrétien na Marcel Kabanda cyitwa Rwanda Racisme et Génocide, l'idéologie amitique.
edition Belin. Ni igitabo cyasohotse mu mwaka wa 2013. Icyo gitabo mu by'ukuri kigenda kivuga nyine itotezwa ry'abatutsi ku ngoma zombi z'abahutu, ariko hari aho kigera kigashaka kikanavuga yuko no hagati y'abahutu hari ibibazo, kikabivuga niho kigaruka kuri ibi. Ni kuri chapitre yacyo ya gatandatu, ku ipaji 155, kuri titre igira iti La révolution morale et la république des quotas 1973 à 1990. aho ubundi turavuga ibintu bya mbere ya 1973 nyine mbere ya coup d'etat, ariko rero nkuko twabibonye ntabwo ari ibintu byavutse uwo munsi, ni ibintu byari bimaze imyaka mu by'ukuri binajyanye n'iyo ntekerezo itarashize, itaramazwe na revolution, itaramazwe na repubulika. Bikaba byaranakomeje, birumvikana byarateye iyo coup d'etat bikanakomeza na nyuma yabo. Bityo rero reka tutarebye neza aho bagenda rimwe na rimwe barenga uwo mwaka wa 2023 tukirimo, tutarebye ibyo ngibyo, reka turebe ku ipaje hagati y'ijana 166 na 167, turebe ikintu rwose, kuko baranavuga n'umwe muri twe, umwe mu bagize komite nkuru y'ishakwe wakoze nawe ubushakashatsi, ni ukuvuga Musangamfura Sixbert, baramuvugamo mu bushakashatsi cyane cyane ko yabukoze ku ishyaka rya MDR Parmehutu, bakamuvugamo nyine, ariko bakavuga n'ibindi bikomeye cyane birimo ibyo bibazo by'urukiga na nduga n'ibyiswe gutyo. Ndagenda ngerageza kubisemura, reka mbivuge mu gifaransa ngenda nibishya mu kinyarwanda. Biragira biti l'arrivée au pouvoir de Habyarimana a mis en exergue un autre clivage dans l'assise du pouvoir. Les collaborateurs de Kayibanda du centre et du sud du pays ont été arrêtés, sommairement jugés et assassinés de manière expéditive. Habyarimana a mis le pouvoir politique et économique du pays entre les mains des hommes de sa région du nord, de sa région le nord. Ils l'ont gardé jusqu'à 1994. Urumva ko avuga umuzo w'ubwo butegetsi nyine aho bakuyeho Kayibanda na bagenzi be mu majyepfo bakabica urupfu rw'ibyo turabizi ntitubitindaho. haraho akomeza bagira bati il y avait dès avant la révolution, ngombe ya révolution sociale, noneho nkomeze bivuga mu kinyarwanda gusa semura, bati mbere ya révolution sociale hariho une tendance, imibonere y'abakiga bo mu majyaruguru yo kwifata imbere y'abanyenduga bo muri centre, bo muri centre no kuvuga mu Rwanda rwo hagati. Bati hari ni tendance batukurikije intekerezo y'abarideri babo bo mu majyaruguru, intekerezo y'abarideri nyine Nyarwanda daribuze, abarideri no kuvuga abayobozi bo mu rwego rwo hejuru nyine bakurikirwa n'abaturage. Atukurikije intekerezo y'abarideri babo, ati region yabo, akarere kabo ngo kari karabaye karakoronijwe bitinze, ngo kari karakoronijwe bitinze n'abatutsi, ngo icyakora ngo Sacha effectivement aravuga ati harimo kuri aba Jean Pierre Chrétien na Marcel Kabanda, ati icyakora Sacha effectivement ko gukura kwa monarchie y'abatutsi ikunze kwitwa nyiginya expansion yayo kwarangiye muri mu kinyejana cya 20. Ati duhere kuri ibyo cyuko iyo expansion uko nyine kugenda kwagura ubutaka nyine bw'iyo royaume nyiginya. Ati turebye ko byarangiye muri siècle mu kinyejana cya 20, ati urukiga ati rwifata nk'abantu bagumye bari pure, ngo mu bahutu nyine autochtone, ngo abantu bari pure, ni ukuvuga batavangiye, batarimwa andi maraso nyine y'abatutsi kenshi niko bashaka kuvuga. Ngo iyo expansion ya pouvoir royal nyine uko kuba kwaragiye kwaguka k'ubwo butegetsi bwa cyami,
ngo ni nka figure symbolique, ni mu by'ukuri ngo ni nk'ikimenyetso cya invasion, cy'uko abatutsi ngo bakoze invasion ku Rwanda. Ngo ibyo bintu ngo hakurikije ubushakashatsi ku mateka ya MDR Parmehutu, Sixbert Musangamfura aragenda arerekana uruhare rw'aba Balthazar bica mu mpaka, umugabo w'Irwaza hafi yo mu Ruhengeri, ngo mu nyito ya Parmehutu yageretse kuri MDR. Ngo iyo memise des gens du Nord, ngo uko gufata iyo MDR Parmehutu nyine bakanayita gutyo Parmehutu, ngo abantu bo muri Nord, bo mu majyaruguru, ngo iyo memise ngo ifite isobanuro, ifite une signification, ndahatakaje gatoya aho nandi nsoma mu nyihanganire, ngo ifite igisobanuro, ifite signification culturelle. Buretse gato ndahatakaje, ngo ifite signification culturelle na politique, ngo ifite signification no kuvuga igisobanuro, ifite ikivuze, kivuga mu rwego rwa politiki. Yego, ngo c'est d'une vision d'un Hutu purement bantu, ngo aho bifata ngo nk'abahutu purement bantu, ngo vierge de toute influence niro amitique, rwose ngo abantu badafite influence na nkeya bari vierge, ngo kuri influence niro amitique, ngo niko abo bantu abarideri bo mu majyaruguru nyine bifataga nyine bakabicinyiza mu baturage. Ngo mu myaka y'igihumbi 1900 n'ibindi, ngo abo barideri radiko, ngo abo barideri nyine b'intagondwa, barimo umunyamateka Ferdinand Nahimana ngo cyangwa Jean Bosco Barayagwiza, bakaba bararana, akaba uwo nguwo ari na fondateur w'ishyaka extremiste CDR, uretse ko Nahimana ari uko, ngo abo bose bakaba barakomokaga muri ako karere ko mu majyaruguru. Ngo abo bose ngo bagumanye iyo ntekerezo ngo yuko nyine ari abahutu abangaba batavangiye, nyine batameze nk'abahutu muri zanduga. Murumva ni ibintu byagize ingaruka zikomeye cyane muri Repubulika. Ahangaha ndagira ngo nongereho rwose ntabarambiye ko ngo muri 1979 ahangaha twarenze igihe cya kudeta, ariko tubivuge kuko si ibintu byatangiye mbere, mu by'ukuri n'intekerezo zo kuva mbere na mbere ya revolution. Ati Major Theorine Serivinde, ati mu mwanya wo gukomeza akazi ke ko gucunga umutekano w'igihugu, ati ahubwo yiri wahiga ngo ibirangantego by'ingoma nyiginya, amaze kuyibona aho iri nyine, aho Kigeli yarayihishe mbere yo guhunga, ati yandika igitabo, ati rwose kirimo ibintu bya cliché, ati cliché ziteye ubwoba zishingiye ku bwoko, aho nyine yerekana ko ngo abatutsi ari abantu wazifa, abantu b'abanebwe, arrogant, no kuvuga abantu birata. Rizindungo ngo akaba yararangize ndetse akondana ngo za mariage interethnique, avuga ko mariage interethnique ari ishyano, ni ukuvuga kushakana hagati y'amoko y'abatutsi n'abahutu cyane cyane, ngo ari ishyano. Akaba yaravuze ngo ukuntu ari bibi, yatanze reference yo muri Bibiliya, aho yavuze ngo umuhutu ushakanye nyine n'umututsi ko ari abazamera nka Samusoni na Dalila. Mu yandi magambo urumva nyine aho ibintu byaganishaga, aho turi muri 1979 asohora icyo gitabo, ndumva niba nibuka neza uko cyitwaga, yari la découverte de Karinga et la fin des mythes. Icyo gitabo nagisomye kera, ubu ntabwo gifite, birumvikana nagitakaje. Aha rero bakavuga bati nubwo Rizinde yaje kushwana na Habyarimana mu myaka za 80, atariko iyo ntekerezo ye ati yagumyeho, ati ku buryo mu kwizihiza imyaka 20 independence ibaye, habayeho mouvement d'ensemble, aho berekanaga nyine umututsi nk'umukolonisateur, nk'umuntu wakolonije, ndetse ngo bakaba barahembye ngo na Colonel Logiste, ngo Habyarimana nyine amuhemba ngo nk'umuntu wakoreye cyane revolution ya 59,
ibyo ni ibindi bibazo urumva ko hari imibonere birumvikana y'abantu b'abatutsi nabo bari barahunze kandi bangaga revolution cyane bikomeye nabyo tuzagenda tubireba tubigarukaho icyo kintu rero nagira ngo ufate ijambo none yego numvise iyo utibagirwa n'ikibazo cyo guta umurongo kuko nacyo cyari gishingiye kuri ibyo ngibyo komeza ndagira ngo ngaruke ku byo wari uvuze cyane cyane ku ntangiriro za Parmehutu. Parmehutu itangira koko inandikwa yitwaga Parmehutu, nuko ndetse na nyuma yaho nyine urazi ko bagize intumwa mu nama nkuru y'igihugu. Mu iyo nama nkuru y'igihugu hajyagayo abantu babica mu mpaka, bajyagayo ku ruhande nyine rwa Parmehutu, ba Murindahabi Karupi bajyagayo, ba Niyonzima Max bajyagayo, Ndahayo bajyagayo, na Gitera wa Rosoma yajyagayo, hakaba hariho n'abandi bantu muri za raderi bariya ba Bwanakweri n'abandi. Noneho icyo gihe rero bo iyo bavugaga nyine kubera ko no mu iyo nama nkuru babazaga ibyo kubera ko bavugira abahutu, ariko bagasobanura ko ndibuka ko no mu bisobanuro byatanzwe bica mu mpaka ari we wasobanuye ibyerekeye umuhutu icyo ari cyo. Icyo gihe yavugaga ko rwose umuhutu bavuga ari umuhutu ari rubanda rugufi, ndetse ko n'abatutsi n'abo mu bwoko bw'abatutsi ariko batari mu buyobozi, abo batutsi b'abakene babana n'abandi bahutu ku misozi, nabo babashyira muri abo bahutu baharanira ko umuhutu bavuga ari umuhutu rasiyari nk'uko babivugaga kera, ko ari umuhutu sosiyari dizo. Numva rero ikindi rero nashaka kuvuga ni uko icyo gihe nyuma byageze aho koko muri Parmehutu bibaza niba iyo nyuma ya revolution bagize aho bibaza niba iryo zina rya Parmehutu barigumana, noneho babijyaho impaka. Icyo gihe Kayibanda we yifuzaga ko barihindura nyine bikaba Mouvement Démocratique Républicain Parmehutu ikagumaho, kubera ko iyo MDR bari barashyizeho bari barabyongeyeho mu nama yo muri 60, agomba n'iyo kongere igomba kuba yarabereye mu donc kwangikanya MDR na Parmehutu. Kayibanda we yifuzaga ko biba MDR Parmehutu ikava, ariko nyine abantu icyo gihe baramuganje, noneho nawe avuga ko nyine yirariya kuri majorite, n'ubwo we icyo gihe yari we yumvaga byaba byiza ko bavanyeho iyo nyito ya Parmehutu bagagumana iya MDR. Ndibutsa ko kandi muri kongere yo muri 60 mu kwezi kwa gatanu niba nibuka neza yabereye mu Ruhengeri. Icyo gihe nyine Kayibanda niwe wari perezida, hari aba vice perezida batatu bica mu mpaka, Rwasibo na Sagahutu, noneho secrétaire yari Ndahayo, noneho Maximilien ari nuko ngubyo ya ni izo precision nashaka kugira aho ngaho. Ku nyandiko ya Sixberi nuko adahari ubwo ngubwo ariko nawe ibi biganiro azabyinjiramo, ubwo ngubwo azatubwira nyine iyo citation ba Chrétien bakoze bahereye ku ntuza kuri memoire ye, ngira ngo ubwo ngubwo azarushaho kubisobanura kugira ngo ibintu byumvikane neza. Urakoze cyane Eugene, sinzi niba inkiko hari icyo yifuza kongeraho kuri ibyo ngibyo.
ndumva ntacyo nagira ngo ahubwo kiriya kibazo hari abatubajije ikibazo cyo guta umurongo bavuga ngo abataye umurongo ngo ni abantu bo mu karere k'amajyaruguru. Ikibazo cyatugezeho nanone nagira ngo yenda ndahaye kuko ari we watanze ikiganiro cya mbere abe yasubiza kuko ndumva narakimwohereje yabisubizaho iki kandi nzi ko ubundi yari yabivuze wivugaho iki muvandimwe. Nibyo koko kiriya kibazo cyo guta umurongo abantu bakunze kuvuga ngo nicyo ntandaro ngo y'amakimbirane hagati y'icyo bita amakimbirane hagati ngo y'abakigana abanyenduga. Biriya ibyo guta umurongo ndibutsa ko byaje bikurikira ya komisiyo ya raporo ya komisiyo y'abadepite yo muri 68. Icyo gihe nyine muzi ko namenya hari nari nabikomojeho mu kanya ko iyo komisiyo ari perezida wa repubulika ari na perezida wa Cour Supreme bose bari bavuze ko inyuranyije n'amategeko cyane ko kugeza icyo gihe muri 68 abadepite ubwabo batari barigeze bashyiraho itegeko ryo gukontorora executive, kandi ibyo ngibyo ni initiative byabo ariko ntabyo bari barakoze kugira ngo babone naho bahera nyine bakontorora. Ibyo ngibyo nibyo ari perezida wa repubulika ari na perezida wa Cour Supreme bababwiraga icyo gihe. Nanone kandi abashyizwe muri komisiyo ubundi biro ya Assemblée niyo ibatekereza ikabipanga ariko ibinyuza mu nteko y'abadepite, abadepite bakabyemera. Icyo gihe nayo iyo etape yo kugira ngo bagire inteko rusange y'abadepite ibemeze nayo ntayabaye. Perezida wa Assemblée, ibiro ya Assemblée yarabanomye noneho batangira akazi kabo. Rero icyo gihe muzi ko iyo raporo nyine itemewe, twavuze uko byagenze. Hanyuma abantu nyuma ya mosiyo rero y'abadepite y'inama y'abadepite yavuze ko iyo raporo batayigaho kubera ko inyuranyije n'amategeko. Ubwo niho abantu nyine habayeho ishyaka MDR ryateranye noneho bafata icyemezo cy'uko abantu bagize uruhare mw'iyo raporo n'abatoye abari bayitoreye nubwo itahise nabo bavuga ko bataye umurongo. Ariko abo bantu nanone mbyibutse ntabwo bahise babavana mu myanya barimo y'ubudepite. Ni abantu abo bantu bagumije mu myanya barimo bakomeza ubudepite bangiza manda yabo muri 1939. Noneho icyo ishyaka ryakoze ni uko ritongeye kubashyira ku marisi. Ni nicyo ngicyo cyo guta umurongo nicyo bivuga, ni uko udashobora kongera kubona umwanya uhawe n'ishyaka, nicyo bivuga. Abo bantu rero ntabwo bigeze mu matora yo muri 1969 ntabwo bongeye gushyirwa ku marise n'ishyaka kugira ngo bashobore kuba bakongera kwiyamamaza. Muri abo bantu ni abantu 14. Hari Bicamumpaka wari perezida w'inteko, Byungura Charire agomba kuba yaratoye, Kimana Gaspari Ibyumba, Yakagaba Joseph Cyangugu, Mbonyumutwa Gitarama, Nzeyimana Isidore Butare, Rwasibo Jean Baptiste Gitarama, Parijoro Anaclet Ibyumba, Senamodufro Gitarama, Habamenshi Karikisi Gisenyi, Kanyandekwe Joel Kibuye, Sebazungu Isidore Kibungo, Rugira Amandin Butare, na Sezirahiga Laurent wo ku Gikongo. Iyo ubaze rero usanga Gitarama yari ifite 3, Byumba ifite 2, Butare ifite 2, Ruhengeri ifite 1, Kigali 1, Kibungo 1, Kibuye 1, Cyangugu 1, Gikongoro 1 na Gisenyi 1. Murumva rero ko abatakaje abarwanashyaka abataye umurongo benshi nabi Gitarama kubera ko bari 3, ndetse nkibutsa ko
harimo na Godfrey Sentama wari sinyateri wa manifeste y'abahutu. Iyo bise ya texte bise manifeste y'abahutu nubwo atari ko yitwa. Ariko nibyo zina rya urakoze cyane rwose kwibutsa ibyo bintu. Iyo ugiye mu gitabo cya Nahimana abivuga ukundi arabicurikiranye mu by'ukuri ku buryo buteye ubwoba. Hari igitabo cye cya Ferdinand Nahimana cyitwa Rwanda le virage raté yacyanditse ari mu buroko, cyasohotse mu mwaka wa 2007 gisohoka muri edition Source du Nil, collection le droit à la parole. Iyo bivuga ibyo ngibyo nk'uko yavuga mu ya 73 tugiye kugeraho wakumirwa nyine wakumirwa. Tuzabigarukaho by'umwihariko kuko nta source duheza n'imwe, nibeshya tugomba kuyireba tukayibeshyuza nyine, cyane cyane ko ibyo tuvuga ari ibintu bidocumente. ariko nkubwije ukuri iyo avuze nk'ibyo byo guta umurongo urumirwa. Tuzagenda tubigarukaho, ntabwo byose uyu munsi twabivuga. Igitabo cye irangiye, abashobora kugisoma nabo bakareba ukuntu abivuga bidafite abihuriye n'ukuri mu by'ukuri. Ibyo bintu byo guta umurongo rero, wanavuze ko harimo n'uwataye umurongo mu banditsi ya manifeste y'abahutu. Icyo bise manifeste y'abahutu mu by'ukuri titre original ikaba ari note sur l'aspect social du problème racial indigène au Rwanda. Nagira ngo rero twibukiranye ahubwo abacyanditse abaribo, ni amateka kuko dukunda amateka cyane. Mu bacyanditse harimo Maximilien Niyonzima w'inyamabuye Igitarama, harimo Gregoire Kayibanda w'inyamabuye nawe Igitarama, harimo Cravenda Hayo w'inyamabuye Igitarama, harimo Isidore Nzeyimana ntekeza ko ari Shyanda ariko ni umunyabutare, byo ndabizi ndumva komine ari Shyanda. Hari Kariope Murindahabi Mushubati Gitarama, hari Godefroid wa Sentama waruvuze mu kanya Musambira Gitarama, hari Sylvestre Munyambonera ntabwo nzahakomoka, hari waba hafite hirya za Shogwe Nyamabuye Gitarama. Yego murakoze. Hari Joseph Sibomana Nyamabuye Gitarama, hari na Joseph Habyarimana Gitera Shyanda Butare. Abo ni abantu nyine bo muri elite y'abahutu 9 basinye manifeste y'abahutu, icyo bise manifeste y'abahutu. Mu by'ukuri gifite titre original nyisubiremo, note sur l'aspect social du problème racial indigène au Rwanda. Barabisinya. Uriya mugabo James Kwizera Gasana avuga mu by'ukuri ko iyo manifeste, iyo note ngo ariyo projet de société iruta izindi zose kugeza iki gihe tugezemo, kugeza igihe yasoreye iki gitabo cye. Ndumva ari muri 2000 nabivuze, ni ndanagifite hano, yego 2003. Ati kugeza icyo gihe yasohora icyo gitabo yavuze ati niyo projet de société ya mbere ku buryo bwose ihatse izindi zose muzi abanyarwanda mu mashyaka anyuranye bagiye bakora. Ndagira ngo rero sinzi niba umuvandimwe Nkiko nawe hari icyo yifuza kuvuga kuri icyo kintu cyari, ariko rero ntarahava. Ahubwo mu gitabo cya Nahimana Ferdinand yise le virage raté yanditse ari mu buroko, ariko mu by'ukuri uzi ko ari wo mu teorisien w'ibyo ari mu bateorisien b'ibyo bintu byo kuvuga ko abo muri Nord nyine ari abantu nyine bafite amaraso mazima ataravanze n'ay'abahutu n'iki cyose, ibintu nk'ibyo ngibyo, ibintu byaje no kubyara za CDR. Tuzabigarukaho muri icyo gitabo cye le virage raté. Aravuga ngo rero ngo mu bindi byatumye nyine abantu mu majyaruguru barakara, ngo hari umwirato ngo w'abanyenduga ngo yuko ngo aribo bakoze iyo manifeste nyine y'abahutu. Ngo uwo mwirato nawo nyine ngo wageze aho ngaho rwose, ngo utuma ngo biharira, ngo bariharira, ngo biharira ibintu byose, ubukungu, amashuri, nta bintu, ngo amashuri, imyanya muri administration. Icyo gitabo tuzakigarukaho. Nagira ngo nyine twumvishe abantu ko ibitabo byose na reference zose tubireba, ariko ibintu avuga ni we wenyine unabivuga. Mu by'ukuri dufite ibitabo byinshi tubirebaho,
ariko rero ubucabiranye buhari mu banyarwanda ni igitangaza hano nagira ngo mbibabwire sinzi namushaka kugira icyo mugambi rero kugira ngo turebe nyine muyaga no kwirukana abatutsi n'abahutu akantu ndashaka kuvuga ni gato cyane ni gato cyane rwose nagira ngo wamugani tuzamuke ariko umuntu muri ibi bintu tuvuga bya repubulika ya mbere n'ibibi yakoze umuntu uvuga ko yavukiye igitaramo ari wabo yaravukiye muri gitaramo umuntu akavuga ko yavukiye muri ruhengeri umuntu akavuga ko yavukiye muri gisenyi akabeshya ngo repubulika ya mbere ngo yamumereye nabi uwo muntu azaba abeshya nta bantu bari bakomeye ndavuga nko muri elite bari bakomeye nk'abantu bakomoka gitarama ruhengeri na gisenyi icyo ni ikinyoma gikomeye cyane abantu ntibazajya babeshya birenze urugero ishyaka ryabo Parmehutu MDR nibo bari barigize abo ngabo nibo rero bafashe na responsabilité zose nako kantu nagira ngo mvuge bavandi urakoze nkiko nanjye niko nashakaga kuvuga kubera ko abantu bose murabyibuka bavuga bati bamaze kugera kubyutsa no kuvugurura MDR bavuga bati ibintu byose mukora ntimuzongere kugera gushaka nanone kuzana ibya axe ruhengeri gitaramo kuko iyo axe yari ikomeye ku gihe kuri repubulika ya mbere no muri Parmehutu kubera ko abantu rero nk'uko nkiko yabivugaga abantu ntibazagire nta muntu wo muri ayo maprefegitura gitarama ruhengeri gisenyi na butare wavuga ko yaryamiwe ngo ntabwo babonye imyanya mu mashuri cyangwa se mu butegetsi ibyo bintu byaba ari ugukabya kubera ko inzego z'ubutegetsi zari zifitwe n'abo bantu cyane cyane wenda tujyaho muri biriya bya muyaga intuza tout l'appareil yose ya sécurité yari mu maboko y'abantu bo mu Ruhengeri n'igisenyi muze kunyibutsa nzane ntuza element sonore mu ruhuke gato ndaza kuyizana element sonore ya Karake na Dr Nkusi Joseph mukomeze muze kunyibutsa mukomeze rwose ibyo bintu bigomba kugira birazwi nanone encore une fois ntabwo ari ibintu duhimba umuntu yabigaragaza rwose ndetse Habyarimana ari minisitiri w'ingabo guhera muri 1965 ari na chef d'état major ari byose na minisitiri n'ibindi yego ubwo ngubwo Kanyarengwe yari afite muzasiro Sebatware yari minente urumva n'izindi nzego nyine z'isi igisirikare birara yategekaga Benir ibyo gihe cyose birara Jean de France donc inzego zose yategekaga polisi batarayivanga na garde nationale ibyo bintu byose yasimburanyweho hajemo nk'abantu bampakaniye ndumva hari n'abandi nk'abo ngabo minisiteri y'uburezi harimo minisiteri y'uburezi yagiye yareterina kubera ko n'abamakuza barayitegetse n'abarayitegetse n'abandi n'abaharerimana barayitegetse nabo barayitegetse na nyuma n'abandi bagaragaza yayitegetse nyuma y'intuzi muri kudeta yego reka tujye muri muyaga ko tutajyana kure ariko nta no kubitindaho kuko ibyo birakabije icyo kiranyagisha tugere mu bintu byo bya muyaga nibagiye kubabwira ko hariya muri groupe scolaire babyitaga gukagura nongeye nsubiza amaso inyuma ndeba gukagura sinzi uko mwabyitagaho mwari muri Eugene niwe utari uhari twabiganiye na nkiko aho yari muri Kristo wavuga uko byagenze nawe ntekereza kuza ndagusaba nako kuza kugira icyo bivugaho ko wabibonye ibyo bintu muri groupe scolaire kuko
mu bitabo byinshi bavuga nyine bose bahuriza ku kintu kimwe, kandi nanjye niko nari mbizi ko mu majyepfo hariya ukuyemo Gitarama, kuko ibintu nubwo benshi batabivuga byavuye Shyogwe na Byimana, noneho biza kugira i Butare, kuko hari nk'umuhungu w'umututsi ukomoka ingoma ya Butare witwa De Gaulle, twahuriye mu mujyi rwose iruhande rwa harya rwa biblioteke nako rwa Libre Université, ndetse kuri hano yigaga mu Byimana, ati baratwirukanye da, arambwira uko byagenze abishyogwe na Byimana, ubwo muraza kumbwira kuko munakomoka muri ako karere murabizi neza, niho byaturutse. None bigera i Butare muri uko kwezi kwa kabiri, ndumva hari n'amatariki noneho nyafite nayabonye, ndumva ari Butare niho byatangiye, niba nibuka neza mu ijoro ryo rya 14 rishyiriye rya 15 z'ukwa kabiri, muri groupe scolaire y'Butare nyine birukana abatutsi barabamenesheje. Ibyo nabibonye nari nahari, uretse ko ntibukaga itariki, nayirebeye mu bitabo ibyo bya Jean Pierre Chrétien, nsangamo nyine izo precision, sinibukaga agiye amatariki, ariko nari impari babamenesha, nari impari, barabakubitaga nijoro ukumva baratatse nyine bose bageze aho buri wese aribwira baragenda. Abo nababwiye ibyo bintu bita gukagura nyine, ko wari ubikuriye ari uwitwa Minani w'umushiru murumuna w'Amagorane uriya bicanye na nyirabuja Agaturinga Imana, abashiru, ariko ejo bundi bamwishe nyine muri 1994 bamuziza ko aharanira demokarasi nyine atari muri ibyo bintu bya extremisme byo mu majyaruguru ahakomoka. Uko gukagura rero niko babyitaga. Reka mbaha anecdote gatoya. Uwo Minani nk'uko nabibabwiye ubushize, Minani yaratsinzwe, twari dushoranye rwose, yari muri scientifique, ndi mu wa 4 mu wa 5, awutsindirwamo nyine kuko yirirwaga akagura, ari utegeka gukagura, akorana na Major Buregeya wari muri commandant de place akora ari muri ESO. Noneho aratsinzwe, bamwirukanye, ariko bamuhemba ku Haburusiye mu Burusi, aragenda arahiga yiga ibintu bitari birebire by'ubuhinzi, bijyanye n'ubuhinzi cyangwa gutwara amatracteur, ibintu nk'ibyo ngibyo. Aragaruka akora muri BGM, akorana n'umuntu witwa Sabasajya muzi, Innocent Sabasajya, niwe wamuyoboraga nyine muri BGM. Noneho ibyo bapfuye ntumbaze, aramwirukana, Sabasajya amuhagarika ku kazi. Minani yaje kundeba mu biro byanjye, hari serivisi yanyakaga, araza nyine arandeba nk'abantu babaye nyine muvuga museka. Yavugaga igikiga cyane Minani, ati kera n'igihe wakaguraga abatutsi, none basigaye bankagura mwa, ambwira gutyo ngo abatutsi none basigaye bamukagura nyine, ngo Sabasajya umututsi, Sabasajya yaramukaguye. Nuko serivisi yaraje kunyaka nyine ndayimuhaho. N'icyo nashaka kuvuga, iyo muyaga nyine ni ikintu cyari kiroganize ku bantu muri komite d'usari, wasangaga baguriyemo abantu muri Nord, reka tuze kuvuga bamwe. Iyo muyaga yamenesheje abatutsi ndetse na bamwe mu bahutu mu majyepfo. Ni bandi bari bayiri inyuma, nagira ngo Eugene ni ube wafata ijambo mbere kugira ngo, cyangwa se niba mwifuza yuko muruhuka gatoya, ngashyiramo element video, element audio ya Ambassadeur Karake, singufi, nk'iminota hafi 6. Reka mbi nyibashyize mu ruhuke gatoya, kuko nawe arabivuga ibyo bya muyaga byayitangiye, ukuntu abantu bavuga ngo Kayibanda yari yananiwe, bakavuga nyine ko yananirwa ahubwo, ndetse bakavuga ko n'izo nzego z'umutekano arizo zaje zibiri inyuma. Reka mbese kugira ngo mubivuge kuko dore mwagiye munabivuga, dushyireho rwose nka Ambassadeur Karake, ni minota 6, muyihanganire mube nyine mufata akarore k'amazi. Canisius Karake yarahari, yari ku butegetsi bwa Kayibanda, yarabibonye, nubwo yakoze cyane mu bubanyi n'amahanga, ariko yarahari. Bwana Canisius Karake, ibi bivugwa kuko turavuga icyo gihe mbere yo guhirika ubutegetsi, igisirikare kivuga ko bwari bwananiwe. Icyo gihe uri mu Rwanda wabonaga koko ndi leta wakoreraga iganisha igihugu mu cyurabura inde? Urakoze mugenzi wo mu ijambo. Nagira ngo nongere nkwibutse yuko muri icyo gihe cya 73 itangira ntari mu Rwanda, ahubwo nari mu Bufaransa, aho nari mpagarariye u Rwanda. Uretse ko amakuru nayabonaga yahawe n'abavaga i Kigali bajya mu mahanga bakanyura i Paris, cyangwa se amabaruwa twabonaga n'inzandiko ziturutse
muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga batubwiye ko mu Rwanda zifashe. Nagira ngo nyemerere gatoya ariko mbere y'uko nkomeza nshimire bariya bana kiriya gikorwa bakoze cyo kwibuka ababyeyi babo, kandi nabashimire ko natwe baduhaye umwanya wo kwibuka ziriya nzirakarengane. Iriya tariki yari itegerejwe igihe kirekire cyane, urumva n'imyaka 41. Nyuma rero ngarutse kuri icyo kibazo cy'uko mu Rwanda byari bimeze, ikibazo cyacu kirakomeye cyane, ikibazo cy'u Rwanda kirakomeye cyane. Kuvuga ngo Kayibanda yarananiwe ni ibintu by'urwitwazo, ni ibintu by'urwitwazo. Hari umugani mu Gifaransa bavuga nawushyira mu Kinyarwanda, usa n'uvuga ko iyo ushaka gukubita imbwa yawe utabona inkoni yo kuyikubita. Mbabarira abumva Ikinyarwanda kuko ntabwo ngereranya n'ibyabaye kuri Kayibanda, ahubwo ndashaka kuvuga ibyabaye muri ariya mezi avuga yo kuva muri Gashyantare kugeza muri Nyakanga 73. Kuvuga ngo Kayibanda yarananiwe, imbaraga za Kayibanda ni izihe? Imbaraga za Kayibanda ko ari inzego z'ubutegetsi, ko ari abo yashyizeho kugira ngo bamurebere muri izo nzego z'ubutegetsi. Nuko Munyandamutsa bivuze, hakaba hariho General Habyarimana wa Minisitiri w'Ingabo, hakaba n'umukuru w'abasirikare, hakaba Sekarije wari mukuru w'abapolisi, hakaba Rizinde. Ndetse ahubwo nuko mu butegetsi bw'igihugu mwibagirwa ko hari na Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu akagira n'ubucamanza mu maboko ye, kandi umutekano mu gihugu ntabwo ugengwa n'abasirikare gusa, hari imvururu zihoshwa n'abapolisi n'abaturage. Uwo Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu n'ubucamanza niwe wategekaga amakomine n'amaprefegitura. uwo yarinde ndakeka yuko yari Sebatware. Ntabwo rero byumvikana ukuntu ibintu nka biriya byaba mu minisitiri ufite abaprefe, akagira ababurugumesitiri batekaga amakomine mu mashuri yubatsemo, ntihagire ikintu amenya, ntihagire icyo afata mu byerekeye gutunganya imirimo ashinzwe, noneho bikitirirwa yuko ari Kayibanda wari unaniwe. Kunanirwa kwa Kayibanda ni ukwitwaza kugira ngo abantu batakurikiranaga ibyo mu Rwanda wenda bemere ibyabaye, kubera ko hari nka telegaramu perezidanse ya komite yiswe ngo ni y'ubumwe n'amahoro yatanze, yohereza abambasaderi bose bari bahagarariye u Rwanda. Iyo telegaramu yaratubwiraga ngo ingabo z'igihugu zafashe icyemezo cyo guhagarika Perezida Kayibanda na leta ye kugira ngo abashatse gukora amarorerwa yo guteza imvururu mu gihugu batamugusha mu makosa, ngo kandi Perezida Kayibanda azakomeza guhabwa icyubahiro cye yari asanganywe, kandi azagenerwa n'icyo kumutunga n'abakozi bo kumufasha n'imirimo ye mu rugo iwe. Iyo telegaramu yaratanzwe, ambasaderi wese uhagarariye u Rwanda yarayibonye. Ubwo bwari ubutumwa mu by'ukuri bashakaga mu buryo bwa kidiplomasi ngo tubwire abatubaza b'ibihugu duhagarariye mu Rwanda ko ibyabaye mu Rwanda ari ibintu bidakanganye cyane nk'ibiba ahandi, ko uwari umukuru w'igihugu afite icyubahiro cye nk'uko abandi bakuru b'ibihugu bavaho bagakomeza kubahwa. Urumva rero iyo ugereranyije n'ibyakurikiye iyo telegaramu nta kuri kurimo. Nakubwiraga kuri icyo kibazo cy'umutekano muke no kuvuga ngo Kayibanda yarananiwe. Kuri wowe ubona ikindi nakubwira ariko nguha gusa inzira zo kugira ngo abazashaka gukora ubushakashatsi kuri kiriya kibazo nacyo bazakirebe. Mu mbabarire ntabwo ndi bugitindeho cyane kubera impamvu nuko ririya hirikwa rya Perezida Kayibanda ntabwo byatewe n'ibyabaye muri 73 kuva muri Gashyantare kujya muri 78. Ririya hirikwa byateguwe kuva mu kwezi kwa gatanu muri 1968, ariko kubera impamvu zariho uko u Rwanda rwari ruhagaze,
uko abanyarwanda bahagaze bizeye ubutegetsi bwabo ntabwo byatumye abateganya guhirika ubutegetsi babigeraho, ahubwo biyemeje gukora gahunda yo kugira ngo igihe kizagere bitabaruhije. ubwo uravuga Habyarimana cyangwa na bagenzi be? Hari abandi se bahiritse ubutegetsi, nabo ngabo kandi nahongereje kuri icyo kibazo gusa. Uri kumwe na Dr Nkusi. turabyumvise buriya koko harya ngo ni ambasaderi Karake yari ambasaderi buriya ni mu kiganiro wa mugani kizakurikiraho nitutangira gusesengura kudeta ndumva ubuhamya nka buriya ari ikintu gikomeye. Hari ibintu bigenda bisobanura cyane, nkabona yuko rwose nidutangira noneho kwiga gusesengura kudeta uko yagenze n'ingaruka zayo n'ibiki, ndumva iriya rwose ari ikintu dushobora kwifashisha. Gusa nashakaga kugaruka ko hari abantu bongeye ku kibazo cya Muyaga, bavuga ngo navuze yuko ngo ababigiyemo ngo ari abantu baturukaga b'amajyaruguru gusa, ngo niko navuze, ngo abandi bose bari, ubwo naho mvuga ngo nta banyenduga bari babirimo n'ibiki. Rwose yenda ashobora kuba narumvikanye nabi. Icyo navuze ni uko abari ku isonga uretse abakoze kudeta ubwabo, wa mugani aho ari Habyarimana, ari Kanyarengwe, ari Rizinde, ari Nsekarije n'abandi bose bamufashije, urumva yuko niho baturuka. Ariko ikintu navugaga ni n'ababakoresheje, cyane cyane urabona nka komite du salut, abantu bari bayigize. Nashoboye gusoma igitabo cya Baritazari Ndengeyinka, yavuzemo abantu bavuga ati iyo groupe rwose murayizi, iyo komite du salut yari yabaga i Kigali, yari umusirikare. Avuga abantu bari bayigize ati Bizimungu Pasteur Gisenyi Bushiru, Bizimungu Kazimiri Ruhengeri, Musabe Pasteur Gisenyi Bushiru, Mugesera Leon Gisenyi Kingogo. Ibyo nanone biragaragara ko bari ku isonga, tuvuge mu banyeshuri aho ngaho nabo, ariko ntibivuga yuko abandi banyeshuri bandi batagiye babijyamo nabo babigiyemo, ariko abari ku isonga barahari. Nkumva ko rero aho hantu ndagira ngo rwose hajye hasobanukwa, uyobora n'ukurikira si kimwe. Ikindi hari wavugaga ngo nyine disikuru bavuga ngo ni Muyaga yateguwe n'abantu ngo ba Perezida Kayibanda, ngo niwe wayiteguye kugira ngo abone uburyo yikiza abo bandi n'ibiki. Hari ikintu kitumvikana nk'uko yenda nawe ufite ubuhamya. Nagarutse Yenda nawe ufite ubuhamya. Ikintu nashaka kuvuga ni uko tuvuge niba Perezida Kayibanda ari we wari inyuma y'iyo Muyaga, nta kuntu uzi ko ubwo nawe yenda niba hari icyo ubiziho wambwira. Yari afite abana be bigaga mu mashuri makuru, barabirukanye. Hari uwigaga mu by'Imana, urumva ni hafi rwose y'aho batuye, baramwirukanye. Aragenda ajya iwabo, banamubwira ngo nagende ngo azagaruke yamenye kuvuga ibigwi bya Parmehutu, azi kuyiririmba. Hari undi wari ku Kibuye, nawe barahageze, baramubwira ngo niyerekane ibiganza bye n'intoki ze, bazikubitaho pupitre, noneho batitaha.
noneho igiye gutaha nyine umubikira niwe witambitsemo ari diregitirise, baramureka asigara amuvura ikiganza. waba uri perezida w'igihugu ugashyiramo ugakora imvururu wikora mu nda gutyo, abone nk'abana babiri sinzi niba wowe nawe hari za experience wowe ufite nawe wavuga kuri icyo kibazo. mwaba muri umunyumva nagarutse nagize ingorane. Turakumva cyane, turakumva. Urakoze cyane Eugene, none nafata ijambo ariko nanjye nagaruka. Ntabwo twari twanamenye uko wanagiye, ahubwo twakoze ingorane z'ibyuma. Ibyo nkiko yavugaga nibyo, kandi umaze no kumva iriya audio Joseph yadushyiriyeho ya ambasaderi Karake, hari ibintu byinshi bitumvikana, cyane cyane nyine twavuze ko natwe twari twabikomojeho ko abari bafite inzego z'umutekano mu biganza byabo, kuko nk'uko Karake abivuga, perezida agirwa n'inzego. Izo nzego rero imwe nk'inzego z'umutekano zose zari muri abo bantu bashakaga kugira gukora kudeta. Mbibutse kandi ko nawe na Karake numvise abivuga, hari kudeta, hari ya mbere ya kudeta ya mbere na mbere wa mugani yabaye muri 1968 yabamuramutsa. Noneho nababwiye ubushize uko Habyarimana yinjijemo uriya Nyatanyi, ariko biza kumenyekana nyuma ko yamubeshyeraga, kubera ko bari bafite andi masinde bifitanye hagati yabo agira ngo nawe amwikize. Iyo kudeta nyine yamuramutsa iburiramo. Noneho abantu bavuga ko akenshi iyo usomye mu bitabo bimwe na bimwe bavuga ko impamvu yamuramutsa ari uko nyine Habyarimana yatari yishyigikiye. Noneho hazaho izindi izo bari bateguye, ni yo muri yagombaga kuba mu kwezi kwa gatanu muri 1973. Icyo gihe Habyarimana yagombaga kujya muri misiyo hanze, noneho mu Bubiligi. Noneho uzi ko iyo umuntu agiye gusohoka nyine ari minisitiri nk'uwo uwo ari we wese n'umutegetsi uwo ari we wese iyo agiye gusohoka aba afite ordre de mission. Ubwo rero yatse ordre de mission muri presidence. Kayibanda amubwira ko kubera impamvu zumvikana z'umutekano, icyo gihe harimo n'ibibazo n'u Burundi, hari n'abagande bamasaka ku kibazo cy'Abahindi, abo ibyo byose amubwira ko nyine muri icyo gihe bitakumvikana ko umuntu nkawe ufite inzego z'umutekano mu biganza bye yaba adahari. Icyo gihe nibo bari bateganyaga kuba barakoze kudeta, kubera ko ubundi kudeta nyine abantu bapiriye bayo nyine ni ba Kanyarengwe, ni Nsekarije, na Rizinde, ubwo na Habyarimana n'abandi nyine n'abandi bose bagendaga bafatanya, ariko abo ngabo nibo b'ingenzi. Noneho icyo gihe rero Kayibanda ntiyamuha ordre de mission. Icyo gihe biba birapfuye, ntiyajyayo. Ariko baza kumenya ko n'impamvu nyamukuru Kayibanda atamusinyiye ordre de mission ari uko yari afite amakuru y'uko nyine hari kudeta barimo gutegura. Ubwo mbere mu kwezi kwa gatatu naho Kanyarengwe nawe yashatse kugira, kubera ko yari yumvise ko ibintu byamenyekanye, izo mvururu zo mu mashuri ko byamenyekanye ko aribo bazikurura. Noneho nibwo yabwiraga Habyarimana ko gutegereza ukwezi kwa gatanu babona bitinda, bashaka kubikora mu kwa gatatu. Noneho nabyo birapfuba, ntibyashoboka.
niyo yo mu kwa gatanu ntiyabushoboka, nyine haza gushoboka iriya yo ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa karindwi muri 73. noneho rero ibyo byose iyo ubiteranya nyine bijyana n'iriya muyaga, kubera ko ikintu ni nacyo Karake yavugaga, avuga ati hari intoza, hari ibintu, hari igihe iyo kudeta itashobokaga kubera ko ntacyo bari bafite kurega Kayibanda kugira ngo bazaregitime kudeta yabo. Nibwo nyine bazanye kiriya cy'imvururu. Noneho bazira inyuma ubwo bagiye bashyira abantu babo aho ngaho mu mashuri, mu bigo no mu bigo bya leta n'ibiki byose, abantu babo kugira ngo batangize izo mvururu, noneho bazabone urwitwazo nyine. Urumva rero muntu uza muri context nk'iyo mu Rwanda bahereye kuri ibyo ngibyo, bati abatutsi ni benshi mu mashuri, ni benshi mu kazi, ni ngombwa ko tubahagurukira, revolution yarapfubye, ntago twaba twarakoze revolution noneho ngo abatutsi ngo abari na benshi kurusha abahutu. Ibi usibye ko n'ibyo ngibyo bitari byo, ntago abatutsi barushaga ubwinshi abahutu mu mashuri cyangwa se no mu kazi. Ni ibintu byavugwaga kugira ngo nyine barebe ko mobiliza abantu benshi mu mashuri. Rero hose nk'uko namwe mwagiye mubivuga no mu kiganiro gishize, mu mashuri hose muri za segonderi byari birimo. Joseph yavuze ati za Shyogwe, za Byimana, za groupe scolaire na université, noneho ni Kigali naho bari bahari, byarabaye no muri Pene noneho ni Nyanza hose, n'iki mu Rwanda hose, Kigali na Rubanda hose i Kigali. Rero i Kigali naho byabanje Kigali, ni Kigali byarabaye muri ntuza, abantu bo muri college officiel, abantu bo ku Kicukiro, abantu bo muri école des assistants médicaux. Noneho ngiye nigaga muri Saint André, nari mutoya ariko icyo gihe nari mfite imyaka 14. noneho tugiye kubona tubona turangije kujya tubona abantu baturutse hirya ya dorotwari. Noneho kubera ko muri Saint André harimo ibice bibiri, hari cycle inférieur moyen na cycle supérieur. Noneho tubona abantu baraje, ariko ubwo ngubwo abari ku isiri, ubwo bo muri cycle ntuza inférieur moyen nabo muri cycle supérieur, tujye kubona tuna barahuye, baje bafite imihiri y'ikinkoni n'ibiki byose, ariko ntawe bakubise. Noneho havamo umwe asoma liste, avuga nyine ko uwasomye wese ahita agenda afata ivarisi yagenda. Noneho barasoma abantu abo bavuze icyo gihe baragenda. Noneho birongera haza indi turu, kubera ko numvise n'ahandi hose hari amaturu abiri. Aza kugera aho twumva nanone baraduteranyije mu kibuga ikintuza cyo inyuma ya dorotwari nyine muri cycle supérieur. Baravuze bati noneho batangira no gusoma n'abandi bantu ngo bakeka ko atari abahutu. Urumva icyo gihe hari abahungu benshi twiganaga bagize babwiye nyine ko bagomba kujya kuzana amabuku, bariya ba Dr Leonard Nduwayo, hari n'abandi bahungu nyine twiganaga benshi barababwira nyine ngo bajye kuzana ayo mabuku, bariya ba Nkusi Augustin n'abandi benshi. Noneho icyo gihe n'ikintu cyagize cyanatangaje nyine nuko icyo gihe bahise banavuga bati Kigufi Thomas wa Nyutwa nawe agende, avuga Louis Rwasibo wo kwa Rwasibo nawe ngo nagende. Undi muntu bavuze n'Indera, hari abandi nabo bongeyeho nyuma. Abo ngabo nuko n'abantu nyine uwo Rwasibo na Mbonyumutwa n'abantu nabo bagize uruhare muri revolution. Donc ukumva nabo barabirukanye, wenda ubwo gihe bashaka kugira ngo bazabigire ko
bakomeze bavuge ko ari Kayibanda nyine ukomeje kugira kumerera nabi abandi bataye umurongo. Ni ibyo bintu byose nyine wumva ko bivangavanze, ariko ugasanga nyine hari ibintu umuntu agenda yibazaho cyane cyane ko byari bipanze. Ndibuka ko na rimwe twigeze kugera gutya birukanye kuri turu ya mbere, bukeye cyangwa iminsi, noneho abantu bo muri Sirote nyine baraza bya Nyirarureshwa bajyana abahungu babiri bagomba ni bo mu Ruhengeri parayeri, kubera ko aribo baje basomye amaliste, noneho barabajyana ngo mu ntuza muri Sesera niko byitwaga kera. Noneho ubwo abanyeshuri baravuga ngo tujye kubaza diregiteri ngo ibyabo. Tugiye dusanga noneho diregiteri dusanga yari umuzungu w'umubirigi, dusanga nyine tugiye imbere yiwe turahakikiza nyine. Noneho agira gutya aratubwira ati ntago rero mushobora kwinjira mwese mu biro. Ubwo iyi koleji yose yari yazamutse iri imbere y'ibiro bya diregiteri. Noneho bavuga bati ntago mwese mwakwinjira mu biro, ati ni rero biri baze kwinjire tuvugana. Bagezemo ntago bari bazi ariko ibyari byo. Ndibuka ko uriya Kamoso Louis yinjiyemo mu biro bya diregiteri, ntago nibuka undi bari kumwe. Noneho bageze mu biro basanga harimo Rizinde. Rizinde ntitwari tumuzi, twari abana, ntabwo twari tunamuzi. Noneho nyine abana baragira nabo ntabwo bari bakuru cyane. Bakamuso nyine babura n'icyo bavuga n'ibiki. Rizinde arasohoka nyine ubwo ngubwo twese aragira nyine araduharanga, ariko ntago yigeze avuga ko ibikorwa ari bibi. Bumva ntago yigeze avuga ko ari wari uri inyuma ahubwo batubwira ko turya neza, ko twagombye kwiga n'ibiki byose. Ariko ntago yigeze avuga ko ibyo bintu ari urumva. Nuko nyine amasaha ariho agenda, ndaza gushyiramo akandi kaelema kagira ku minota nk'itanu. Hari benshi babivuze uko biri rwose, babivuga neza, barimo na Munyandamutsa uwo mwari muri kumwe. Iriya elema audio nibutse ko ariyo ku itariki ya 23 z'ukwa munani 2014, nyuma y'iriya convention mwakoze, kuko mubashimirwaga nzi ko Eugene Ndahayo nawe urimo. Mbyibutse bari batwumva. Aha rero turacyari muri Muyaga mu twitaga muri groupe scolaire Gukagura. Ahangaha ibyuma bya ngoye gatoya byagutengushye ko byantengushye, muri muvuga ko n'abana ba Kayibanda bahutajwe. Ndumva numvise nkiko bivuga ingaruke ahangaha. Yego ndetse n'ibintu byari biri organize mu by'ukuri, yari ipanze kera imyaka myinshi. Ndetse ndaza gushyiramo n'indi elema audio yo kuri iyo mvo n'imvano yo ku itariki ya 23 z'ukwa munani. Aha ni Dr Nkusi Joseph, nawe wabibonye, nawe wabishikozemo n'ubushakashatsi, ubizi neza nawe mu by'ukuri, uvuga kimwe n'ibyo bya Munyandamutsa. Tuzanagarukaho nyuma wenda tujya muri kudeta nyirizina. Ariko arabunganira Karake na Nkusi Joseph arunganira Karake. Ndangiye rwose ngiye guhita mbishyiraho mbere wera bikushyiraho audio. Urabona ibintu bitaga komite d'isari cyane cyane bari abantu muri universite. Yego yavuze amazina yabonye mu gitabo cya Ndengeyinka. Urumva niyo ufashe ayo mazina, wowe urumva ko Kayibanda ubundi ba Pasteur Bizimungu yari kubamenyeraye. Yego kumenyerahe n'abantu ba Mugesera n'abandi bose. Ahubwo iyo urebye usanga ntuza Pasteur Bizimungu Pasteur Bizimungu ni mwene wabo wa Mayuya. Mayuya yari umusirikare, urumva. Yego uwo mu Bushiru. Yego. Noneho Pasteur
pasiteri Musabe nawe murumuna w'Abagosora urumva abo bantu bose bafitanye intuza uwo bashamikiyeho abo ngabo rero noneho rero n'ikindi none se ko bari bakoze ku ntuza bakoze kudeta bavuga ko Kayibanda ari we wateje imvururu kuki abantu bateje imvururu abo ngabo bose ko bari bazwi abo mu mashuri abo muri za universite no mu bigo bya leta ko bazwi ko nta numwe yigeze ahubwo harimo abari barafunzwe barafungurwa abo bantu benshi harimo bagize harimo abenshi baragororewe ni nabo bagize barahagaritswe mu munyanya y'akazi kubera ko batitwaye neza nabo bose bagasubijweho rwose kudeta imaze kuba bigaragara ko bakoranaga nyine n'abayikoze twihute gakeya ahangaha naje nyine muri muvuga guhutaza abana ba Kayibanda bareba ngo n'intoki uko zimeze ibyo bintu byose ngira ngo waranebyiwe n'amaso kuko aho narindi baravuga ngo ufite ishinya imeze itya umukobwa ufite amabuno umuhungu regororotse gutya cyangwa se udashyuheye cyane ibintu byo kwirukana gukagura abatutsi ibyo byose baba bagatoye hari igitabo cya Jean Pierre Chrétien yavuze nyine ibyo n'abandi bavuze mu by'ukuri avuga ko mu ijoro wa 14 wa 15 z'ukwezi kwa kabiri birukanye muri groupe scolaire y'Butare nibyo koko niho byatangiriye ati birukana abatutsi bose barabirukana nari mpari ati muri bukeye rwose ati abanyeshuri 190 b'abatutsi bo mu Université Nationale y'u Rwanda nabo barirukanwe barameneshwa 50 bo muri peni atari ko ati ibyo bintu byageze hose bijya no muri mu mashuri yandi yo mu gihugu ati bijya no muri za secteur zose z'ubuzima bw'igihugu harimo ibitaro amabanke n'amasosiyete y'ubucuruzi ati ndetse na kiliziya na za kiliziya ntabwo bazirebeye izuba ati ni muri urwo rwego abanyeshuri 120 n'abarimu babo b'abatutsi birukanywe muri petit seminaire muri seminari ntoya yo ku Nyundo angaha hari n'ubuhamya ntabashije kubona burimo na element sonore yigaga mu karindwi witwa bayingana Jove ukunze kuvuga kuri radio Itahuka aho avuga ati nari muri petit seminaire akabivuga neza ati abatwirukanye ni abagoyi n'abashiru akabivuga neza nzabizana munsi nyine wabyo kuko ngo ntabwo yeremanye ifite hano hafi avuga nyine ko iyo muyaga yageze muri monde rural no kuva mu cyaro aho abantu batwikiwe n'ibindi nk'ibyo ngibyo nabyo tugwenda nibiba ngombwa tuzahera tubigarukaho akantu kanyuma ashaka kuvuga nuko nyine icyo gitabo cya Jean Pierre Chrétien kivuze mu kanya anavuga yuko muri icyo gihe ariko persecution ugutotezwa kw'abatutsi kwanagezaho kujya mu bana bavutse ku babyeyi baburi mu moko yombi abafite ba nyina b'abatutsi n'abafite ba se b'abahutu abo bakarifiyaga bo bitaga ngo ni ba hybride ngo cyangwa abahutsi hari n'andi mazina yakoreshwaga na mwongereraho bavugaga ngo ibyimanye amazina mabi cyane imvange ibyimanye ibyo bintu rero byarabaye nabyo nabisanze aho ngaho urumva ko ari par opposition y'izo za teori zo mu rayo majyaruguru nyine byano pure ngo badafite batavanze urumva ko byagezeho no mu banyapolitike bakomeye cyane bakoze revolution abana babo bagatotezwa ako nako nagira ngo nongereho mbere kugira ngo nshyireho ako kairema audio ka Dr Nkusi nako gafite byinshi kazana bihwanye n'ibya ambasaderi Karake ariko binahwanye n'ibyo Munyandamutse yavuze nubwo tutamubona umwanya ariko tuzawushaka ubutaha reka ako kantu gashyiriho Dr Nkusi uruhare rw'ibihugu bituranye n'u Rwanda ku butegetsi bwa Kayibanda umubano ntabwo wari wifashe neza ku buryo hari abavuga ko byagize ingaruka mu guhirika ubutegetsi bw'ubushakashatsi bwawe wowe ubona gute Dr Nkusi ndagira ngo nsubire ruguru gato ngire icyo nunganira ku kibazo wigeze kubaza uti leta yariwe na Kayibanda yari yananiwe ikibazo leta ninde kuko bariya ba Emeri Kanyarindwe Jenerali Majoro Habyarimana Yuvenali Majoro Sekari Jaroyizi urebye imyanya bari bafite mu gihugu mu butegetsi ahubwo nibo bari bagize iyo leta niba leta yari yananiwe rero ni ukuvuga ko
aribo bananije iyo leta. Ikindi navuga ni uwo mugenzi wanjye amaze kuvuga ikintu cyerekeye iriya telegaramu ku itariki ya 5 z'ukwa karindwi muri 73 itangazo bakishije kuri radiyo byasaga n'iyo telegaramu arimo avuga. Baravuze ngo bakeka ko iryo tangazo ryasomwaga na Rizinde ngo wari perezida Kayibanda washimye na n'ubu tugishimira yaragiye kugwa mu maboko y'abanzi b'igihugu. Nanone ikindi gitangaje ni iki cyerekana yuko uko kunanirwa bavuga nta kwari guhari, nuko muri ayo matangazo yose bagiye bacishaho ntabwo bigeze berekana aho kunanirwa kwa Kayibanda kuri. Ariko ntabwo byari ngombwa kubyerekana kuko byarigaragazaga imvururu mwari mumaze kuvuga abantu batutsi bari barimo kwicwa mu mashuri abantu bakurwa ku kazi, si ngombwa kubivuga, buri muntu yarabibonaga. Buretse gatoya yakubwira ijambo rivuguruza iryo ngiryo imaze kuvuga. Amagambo bagarutseho kenshi cyane baravugaga ngo kwanza ubwikanyize bw'akarere kamwe, kwanza bihaye gukandagira abahandi aho nta gaciro bagira. Iryo jambo ryamaze ukwezi kose rivuga kuri radiyo Rwanda. None se iryo jambo haraho rihuriye n'izo mvuru uvuga? Noneho nsubiza ikibazo cyawe rero. Imibano ya Kayibanda n'ibihugu duhana imbibi duhere kuri Tanzania. Umubano wa Tanzania wa Nyerere mwarimu Julius Kambarage Nyerere wayoboraga Tanzania wari mwiza cyane, yarafite umubano mwiza na perezida Kayibanda. Umubano hagati ya Michel Micombero w'u Burundi, umubano wari umeze nabi, akenshi bigaterwa n'impunzi z'abatutsi b'abanyarwanda bari barahungiyeyo kuva u Rwanda rumaze kubona ubwigenge ku ipariya. Bari barahungiye Burundi bagiye gutera u Rwanda mu kwezi kwa 10, no kuvuga nyuma y'amezi 3 gusa. Bariya ni inyenzi uvuga sibyo? Nabiyise inyenzi. Nabiyise inyenzi niko bituka yani. Ngo n'ingangura rugo ziyemeje kuba ingenzi. Abo bateye u Rwanda kuva mu kwezi kwa 10 muri 1962 kugeza muri 1967. Ubwo urumva u Rwanda bahanganye n'ibyo bitero by'inyenzi akenshi byabaga biturutse Burundi. Bateye Zanshiri, batera ziriya mu Bugesera, batera haya muri za Cyangugu. Noneho tugiye muri 1972 rero haza kuba ubwicanyi, Micombero yica Abahutu. Noneho biba ngombwa ko Abahutu benshi bahungira mu Rwanda b'Abarundi. Noneho haza kubaho ikintu cyo guhangana hafi mbega no kurwana. Twari dufite ubwoba yuko ibihugu bishobora no kurwana. Haza guterana amagambo no gutukana ku maradiyo. Radiyo Rwanda bagashyizeho ijambo rivuga ko icyo gituma ngo ni radiyo Bujumbura. Ubundi mu Rwanda bakavuga ngo wowe Micombero n'icyo gifura ngo ni Simbananiye yari ashinzwe ubutegetsi bw'igihugu mu Burundi icyo gihe. Niyo mwarara mwika Abahutu bugacya mwita, ntabwo mushobora kurangiza Abahutu kugeza igihe kizashira. Noneho tujye muri Zaire ya Mobutu nawe ntabwo yarameranye neza na Kayibanda, ariko bitameze nk'ibyo by'i Burundi, harimo ibintu byo gusuzugurana, byo guhangana, ariko hatari icyo cyuka keri. Ibyo ni ibyo bihugu mvuze. Mbega imibano Ubugande kugeza igihe FPR itereye Ubugande nkaho tutagiye tubora cyane muri politiki y'u Rwanda. N'Abanyarwanda bake bari bazi ko bunariho. Ndakeka ko ari nabyo byaduteye ibibazo kugeza na n'ubu ngubu. ubwo wafata ijambo tugenda tunasoza, ngira ngo urumva ibyo tunageze ku ruhare rw'amahanga ya hafi n'ayakuriye muri ibyo bibazo byagaragaye mbere ya kudeta muri 1973. avuze cyane cyane amahanga ya hafi. Nkiko araza gusubiramo mu byo yavuze mu kiganiro cy'ubushize, aho yagaragaje ko n'Ubufaransa bwari burimo n'amahanga ya hafi, kubinyuza cyane cyane ku mahanga ya hafi yo muri Kongo. Ijambo ryawe Eugene. Ibyo uriya mugabo yavugaga ni byo muri ibyo by'ububanyi n'amahanga n'ibihugu duturanye. Ikibazo cyari gikomeye ni ikibazo cy'u Burundi, koko bwari hafi kugera kurwana n'u Rwanda kubera
ibyahabaga jenoside yakorewe abahutu yarimo gukorerwa abahutu b'i Burundi. Icyo gihe Kayibanda yarabyamaganye koko bikomeye, ndetse akajya arega leta y'u Burundi yuko ikora jenoside. Icyo gihe rero byarakaje cyane n'ibihugu by'amahanga ya kure nk'Ubufaransa, kubera ko politike y'Ubufaransa buri gihe muri kariya bihugu byacu, igihe Abafaransa bagiye bashyigikira ingoma ziyobowe n'abatutsi i Burundi. Niko politike y'Abafaransa imeze, bashyigikira kuva kera bagiye bashyigikira ubutegetsi bw'abatutsi. Icyo gihe rero mu Burundi, kubera rero ko icyo gihe byari bimeze nabi, Kayibanda nawe arimo kubarega jenoside, kandi ibikoresho bakoreshaga mu kwica abo bahutu b'i Burundi bikaba byaratangwaga n'Abafaransa. Ubufaransa nabwo ntago bwari bwiteguye kugira kuba bwasuporta ibirego nk'ibyo ngibyo bubushyira mu majwi, kubera nubwo Kayibanda atabuvugaga mu izina, ariko byari bizwi ko Abafaransa aribo bashyigiye ubwo butegetsi n'abatimbananiye i Burundi. Bagashaka rero icyo gihe rero Ubufaransa bwumvaga ko Kayibanda avuyeho nabwo bwahumeka. Icyo gihe rero ba Mobutu muzi ko kuva kera nyine, kuva yafata ubutegetsi, yabaye igikoresho cy'amahanga cyane cyane ibi bihugu nyine, cyane cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubwo n'Abafaransa n'Ababiligi, niwe wari umuntu wabo. Icyo gihe rero akaba atarumvikanaga na Kayibanda, cyane cyane no kubera ko Kayibanda hari ibyo atamufashijemo ku gihe cy'abamersoneri muri cya gihe byari bikomeye muri Kongo. Mu Bugande nubwo Nkusi yavuze ko nta kibazo cyari gihari muri iyo minsi, kubera ko bwari ku butegetsi bwa Idi Amin, kandi ko yari yarirukanye Abagande Abahindi. Abahindi rero bamwe bari Abahindi, abo Bahindi rero bamwe bari baraje mu Rwanda. Noneho kugeza icyo gihe rero muri iyo minsi Idi Amin yari arimo gutanga ultimatum avuga ko abo Bahindi bagomba kuhava, bitari byo agatera u Rwanda. Murumva ko uko n'Ubugande bitari bimeze neza icyo gihe, kandi ntabwo byari bimeze neza, kandi Ubugande bwashyigikiye na kudeta akomeza. Icyo gihe icyo nakwibutsa icyo gihe nuko Abahindi bamwe n'icyo gihe byari binahari ko batangiye kujya bari bakoraga ibintu bya fraude by'amadovize, bayakoranaho. Biravuga nabi cyane, biravuga nabi cyane. Ubwo ni uko igihe kirimo kugenda, kirimo gushira. Donc abo Bahindi ndagira ngo ndagize kuri ibyo by'Abahinde, ko abo Bahinde nyine bikomeye, sinzi impamvu zabyo. Abo ubanza ari ya yawe. Reka mbe mpaye ijambo Nkiko, uranyumva? Ndakumva, ariko ndabona igihe kigiye, ariko nawe biravuga nabi, sinzi niba ikibazo cya studio ahubwo bwagomba kuba ari cyo. Ndabona igihe kigiye, icyangombwa n'ibibazo abantu, iki kiganiro cyari cyabaye kugira ngo dusubize ibibazo baduhaye. Yenda nagira ngo nguhe umwanya, nagira ngo nguhe umwanya rwose wowe usoze uteguye ibizaba. Ntabwo yo byumvikana. Icyo nakwibutsa, niba abatwumva banyumva neza, icyo nakwibutsa ni uko wowe Nkiko ubushize wavuze ukuntu ayo mahanga nyine yari afashije Habyarimana, ndetse twaganiye ukuntu Habyarimana tariki ya 5 z'ukwa cyenda amaze amezi abiri gusa koza kudeta, yagiye mu nama y'abadafite aho bogamiye muri Alger,
ajyana na Mobutu mu ndege ya Air Zaire, barajyana rwose bari kuri podium imwe, Mobutu, Habyarimana na Micombero. Noneho mu kugaruka Habyarimana arara i Burundi, basangira ikirahure, tuzabizana tubyerekana aho basangiraga ikirahure n'umujenosideri Micombero ndetse n'undi mujenosideri Artemo Simbananiye, bari bavuga ukuntu ari inshuti za kuva kera kandi ko Micombero yashyigikiye Habyarimana muri coup d'etat, nawe akabaje kumushimira. Mu gihe icyo gihe nyine hari hashize amezi 2 gusa, kandi mu kwezi kumwe gusa hari hamaze kwicwa abantu mu bari babangamiye iyo jenoside yo mu Burundi, bivuga cyane cyane nka munyamakuru Melchior Gasamunyiga w'Umunyabutare, akaba yari yarishwe rwose rugikubita mu kwezi kumwe gusa, agapfana n'abandi bafunksioneri harimo witwa Kalisa, n'undi yitwa zina ndabyibagiwe, n'undi yitwa Gakire, bose bakaba ari abafunksioneri hejuru. Warabivuze neza, ntabwo ubu ngubu bwumvikana, sinzi nanjye niba ariho wanyumva. Reka duhinire hano kino kiganiro, tusezere. Wavuga nkumva niba none uruvuga neza. Oya soza, ndabona igihe cyagiye. Igihe cyagiye. nagira ngo nshimire abakurikiye kino kiganiro, mbashimire rwose. ngushimire wowe nkiko rwose ikiganiro kiza wagejeje ku bakunzi baradishakwe. Ngushimire muvandimwe Eugene Nahayo ku biganiro bikomeye udasiba kutugezaho n'uyu munsi, bikaba byabaye uko nguko. Uno munsi ku itariki ya 17 z'ukwa mbere 2018, mwembi rero mwaganiriye abanyarwanda ku bibazo by'ingenzi bagiye babaza mu bigarukaho. Twarebye by'umwihariko ikibazo cy'ubukonde bwari bwaranze gucika kandi gukura ubuhake byari intego ya revolution na repubulika. Mwavuze icyo kibazo cya ideology, ikibazo cy'intekerezo nyine cyari muri uko kudacika ku buhake.